Iyo uvuze indaya njye Kuki umpagurukije hariya ureka nkaguhukura akamenya ububwa bwase? Ubundi uhora ushaka kuryamana nanjye wandetse wambonyemo iki? Ariko ni waryamanye n'umugore wawe akakunyuranya uranshaka hiki? Ariko se ko wanyuze wowe ubwawe nkaba ndeba uri kwisa. Ako nkunyura Mana Nyagasani, kandi atuma nguteza umwana wawe. Nkunyuranya hari impeta yawe nambaye. Ubundi abagabo b'indaya mwabaye muti. Ngira kandi kazi nazi ko ukora ahangaha. Kagasiga vuga ndeba mu kanwa. Ubona ngo ndabona nawe ukanyitereka imbere kugira ngo mvuge ukomeze kumeza amacandwe yawe, umeze umwuka wawe. Koko se? Ese ntutangiye kubona ibimenyetso? Erega sheri wanjye no mu busanzwe ndakwizera ngira ngo urabizi, kandi ikirenze kuri icyo njya kugukunda urabizi ko hari benshi mwampiganirwaga. Ntamfata umwanzuro wo kugukunda nemera kubana nawe. Ariko wari inzungu. Sinari cyiza. Yamba kiyo ariko nkunda. Reka.